Dukomeje kubashimira mwe bakunzi ba Pamakeo TV, mukomeza kudukurikira uko bukeye n'uko bwije video zacu za buri munsi, mukomeza gutanga ibitekerezo byanyu, turabashimiye. Kuri uyu munsi none tubazaniye amakuru ashyushye cyane, ubwo umuhanzi Marina bidasubirwaho ubu ngubu yahagaritse umuziki burundu, akaba ari no gukora amashusho y'indirimbo ye ya nyuma. Kora subscribe none dukomeze. Umuhanzi kazi Marina uzwi mu ndirimbo nyinshi zinyuranye ndetse akaba n'umwe mu bari batangiye kuzamuka neza mu muziki wo muri iyi minsi, kuri ubu yamaze gutangaza ko yahagaritse umuziki burundu, ndetse indirimbo ye ya nyuma akaba ariyo Karibu aherutse gushyira hanze, ndetse akaba arimo arekorera amashusho muri iyi minsi. Uyu muhanzi aganira n'ikinyamakuru cya mu Rwanda yagitangaje ko yahagaritse gukora amashusho y'indirimbo ku mpamvu adashaka guhita atangaza, ariko avuga ko yabimenyesheje abamufasha mu muziki ndetse akanagerageza kubisobanurira gusa ntibabyumve. Ibyo aribyo byose birumvikana ni muri The Main. Yagize ati "Narabasobanuriye ntibabyumva, gusa ni icyemezo nafashe kingoye kandi nagikoze nashyize amashusho hanze nsezera umuziki." Marina ashyize hanze amashusho ye asezera gukora amashusho y'indirimbo. Yagize ati "Muraho, nitwa Marina. Nejejwe no gufata uyu mwanya amenyesha abakunzi banjye, management yanjye ndetse n'itangazamakuru, nyuma yo kuba bari bamaze iminsi bumva indirimbo yanjye Karibu. Kuri ubu ngubu kundeba gutya amaze gukora amashusho y'indirimbo yanjye Karibu, ariyo ndirimbo ya nyuma mfatiye amashusho." Marina aseze ku muziki bidasubirwaho. Nongeye kugushimira ko ukomeje gukurikira Pamakeo TV, unucikwe andi makuru tukuzaniye mu kanya.